Ah, sister. Neza. Sawa. Waje online se? Nyine hari umuntu ngiye kureba, sibyo? Ndahita ngaruka. Ntabwo ndi butinde. Dore na gate sinafunze. Sawa, nta kibazo bro. Sawa. Urugendo rwiza. Sawa. Eh, sawa. Ubonye indirimbo mwana nshyashya yasohotse? Yande se mwana? Yasoshe mwana. Yasoshe? Eh. Yitwa ngo iki se mwana? Yitwa Mata. Kanisacinga umusa. Eh, kareba urebe ukuntu gatwika. Kabe ayi connection ndabona nayo ari umuriro wallahi. Muragenda gake ariko buriya. Cyakoze. Uri kuyifata gake se? Njye ndabona yuzuye kabisa. Iyi buriya iraza kuzura nanjye. Amata. Nitanje umuhu. Eh, ariko man, hano hari akantu kari kubikora man. Akantu mwakabonye man. Kaba ba sister man. Playinga turebe. Eh man, reba bano ba sister man. Kagomba ko mbona ari umuriro waciye. Sha, wallahi Kandebeho kabisa. kandebeho. Acira umfashije. Ese gafite views 200 mu Amaze munota. iminota ndebera ako se nk'aba bantu biba byaragenze gute ba? Eh man, abantu batwitse. Cyakoze. Ariko natwe kazafatwa mani. Inyenyeri zaka mwana. Kabwo njye ndumva naninaniriwe. Ngiye kuba wicaye se? Kambe niyicarira. Nanjye mu kanya ndahagusanga ndumva amaguru n'iki n'iki. Uramenye ibintu birakomeye. Sawa mantare. Ya, gusa si sha. Eh. Ay, Abasa. Oh gisaza. Salam. Dore wawe. Mwaje gukonegita se? Waje gukonsoma. Wallahi. Vipi man? Kweta se shaha ari umubyeyi. None se Nyine nimukonegita. niko biba bimeze mwana. Ntabwo uje gukonegita se. Wapi wapi man. Eh. Ahubwo Ese urimo nje ngiye kureba shiri mwana. Mwana ugiye kurabura ko mbona uri kwihuta. Wallahi ahubwo reka nyaruke. Ugiye kureba sheri. Eh, Cyakoze umuhu. Sha, urakeye kabisa. Uratubwira uko byari bimeze mwana. Eh. Poa. natwe uzaturangira ariko. Hasi mwana ushaka ko Rogers aguha pase wewe wamurese. Eh, njye se urabona akeneye umwana mani. Cyakoze. Ariko man, iri birata wa. Ugomba kubona umwana nanjye. Nawe ushaka pase se. Nayanga se ba. Ababwira iki? Ugomba kubona umwana nanjye nkajya muginyira. Sana man. Cya mbere ni connection ngewe mbonye connection bujya connection niwo Eh, mugore. n'ibyana byarabuze man. Sha. Cyakoze mwabahungu mwe. Reka mbe niyicariye mwana. Nsinzwe none. Yego umwana we. Nta mwana we nashakaga ahubwo. Ni icyahise bana. Numiwe ngewe wacinguwe. Imana dore ndirese insubiza dore. Ni kuri wifa wowe uko wacinguwe. Arimo araza se? Cyane. Salama. Imana kabisa. None nabuze ubu. Cyanje wa muntu. Uzi? Sha mbaye mbayobye njye nirebe nisangiye umwana. Uraciye se? Cyakoze. Mwana reka nkubwire rero natwe twigendere wana. Twigendere. Vipi se bibi? Witwa nde? Eh? Witwa nde? Nitwa Angel. Okay. Yeah. Byiza cyane kumenyana nawe. None se ko wabuze cyane? Thank you. Ngo Ko wabuze cyane? uranzi? Yibo. None se ni gute uvuga ngo umuntu Sinjya yarabuze nkubona se utanamuzi? yikatisha sinjya nkubona. Njyewe ariko ntabwo nkuzi. Ese murabona muri karitsiye. Buriya nyine ndi icyamamare. Icyamamare nta muntu uba utakizi. Ariko ni nabyo Ariko njye ntabwo nkuzi. Ariko uri mwiza. Murakoze. Ya, uri mwiza kabisa. Byiza kumenyana nawe. Wowe se bakwita gute? Nanjye nitwa Kevin. Okay, sawa. Wow. Yes darling. Shiri, Oui. umeze ute se? Shaha neza wallahi. Shiri, Shiri karibu se iwacu. shaha murakoze cyane murakoze murakoze. Karibu hose iwacu. Shiri, kamanze mfunge room ya Shaha bana. nta kibazo wallahi. Ni karibu rwose iwacu urisanga. Murakoze murakoze cyane. Urumva ndabyishimiye. Ukuri ni ukuri ni ukuri. Ni karibu Shiri, ni karibu. Murakoze cyane. Keve, nyine ngiye kanibe nigendeye. Ese ese ugenda? Ngiye nari ndi kwihuta. Okay, sawa nta kibazo tuzasubira. Tuzasubira. Ba mwana kabisa ni nari narabuze. Sha ahubwo Shiri, ni karibu iwacu. Murakoze cyane murakoze murakoze. Akuzana n'iyi telefone Oya nta kibazo ni ukuri nikuze ko aricyo cyanzanye. Nta kibazo. Nese wari umeze ute chéri? Sha meze neza, urukumbuzi rwawe rwinshi dari, Chéri, wari ntabwo ukumbuye? wabyumva wallahi, nanjye ngukumbuye. Nari ngukumbuye Nanjye pe. nari ngukumbuye chéri. Nari ngukumbuye cyane, ahubwo Imana ishimwe ko waje. Ni ukuri urakoze cyane se mu rugo bagiye. Brada nyine hari ahantu yari agiye. Nabonye agenda nyine. Uvugishije ukuri. Ah, Ubu twese mvuge ko Umva twisanzuye. rwose ni karibu. Iwaba Rwose we. ni karibu. Mwa. Shumba cyo kora nyine Ni sawa ndishimye. cyane ni ukuri. Njyewe ntabwo wabyumva, nanjye nishimye pe. Umva nanjye nabyishimiye ni ukuri. Chéri nari ngukumbuye. Ariko urabireba. Eh, Twari tumaze amezi nk'abiri tutabonana. Sinzi ibindi ubyibuka. Ni ukuri rwose urakoze. Ko harashize igihe. Yewe ndagukunda, nabitekerejeho kandi bindimo, mbese ni gahunda kandi nifuza ko gihe twabana n'ubuzima bwose bwose. Umva mutima, ni ukuri Ngapfa rwose ariko nzi ko ari wowe wenyine twakundanye, umvana igihe mu kavuyo. Umva nta byakavuyo rwose, kuko rwose ni wowe rwose mbona nk'amarayika kuri iyi si Ni rwose. ukuri ndi Ni wowe marayika. nikundira wenyine. Ni marayika chéri. Rwose. Umva nanjye ndagukunda. Chéri jyewe ndagusezeranya, igihe tukimara kubana, I promise you impanga z'abana batatu, abahungu babiri banjye n'umukobwa, ni ukuri sibyo? Rogers 1, Rogers 2 na Rogers 3. Chéri, Ni ukuri. nanjye rwose nzazi kubyara rwose. Urabyishimiye, chéri? Cyane Yo, rwose. wowe, chéri. Rwose chéri. Chéri, ni ukuri ibintu nkubwiye yewe niko nzabikora sibyo? Jyewe ni ukugukunda ubuziraherezo. Umva rwose nanjye Ubuziraherezo. isezerano ryawe rwose ntabwo nzaryica. Nkagukunda ubundi nkipfira, tukazongera kubana mu ijuru. Umva nawe rwose magara yanjye Wallahi, rwose ni amagara mutima. Izuba wallahi. Sister! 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 Karame bro, dore uyu nguyu ni chéri wanjye nkunda cyane. Chéri we, ni ukuri ni chéri we. Hey, okay. Umusore se ubundi yitwa nde? Nitwa Rogers Kesi, ni chéri wanjye. Hey. Okay. Rogers. Rogers wande, Rogers mbwira Rogers wande. Mu gisekuru cyawe. Kutavuga. Ariko se bro, waretse kurusha chéri wanjye koko? Ubuse urabona koko yaba abizi? Ntabwo nabimenya pe. None sha, hanyuma ufite ibikubi bingahe? Ntacyo, nta na kimwe. Eh. Aba nsanze wifatishije sister wanjye ku rutugu nta n'umusore. Sister, Karame bro. Ndajyanye no bag mu cyumba, nsigare mvugana na chéri wawe. Chéri, ndaje. Nta kibazo chéri. Ntakurusha. Ubundi ngo bimeze bite? So Urazi? Hano tujyane hagati. Tujyane hagati hanze gato. Bro, oroshya bro, oroshya bro. Toka tugende. Oroshya, oroshya, oroshya bro, ariko oroshya bro. Oya, tugende hano hanze. Oroshya, oroshya. Tugende hano Oroshya, hanze. nta kibazo turajya. Tugende. Turajya ariko Tugende. uri gushyiramo imbaraga nyinshi men. Tugende. Gambwe, bwira ubundi. Bwira ubundi, ngo bimeze bite? Sasa rero brother Kesi. Musenzi arancitse sha. Ariko tuzabonana ubutaha nta kibazo. Tuzabonana.